guys? Nongeye kubasuhuza, ni DJ Costa. Ahangaha turacyari kuri Street Talk, turi kumwe n'umukobwa wacu kabisa. Reka tangira twibwira. Banyita Bwiza. Ah, Bwiza. Yoyo. Umeze neza se? Meze bon. Alright, urumva ko ameze neza kabisa. Ngiye ikibazo cyanjye ngiye kubaza kiragira kiti: Bwiza, Yoyo. ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 19. Imyaka 19. Ufite aba ex bangahe? Mfite aba ex, ntabwo nabibuka. Ni benshi. Ku myaka 19 aba ex be ntabwo abibuka. Yego. Abo wibuka se ni nka bangahe basi? Abo nibuka ni nka bane cyangwa batandatu. Batandatu. Abo utibuka wenda ni nka 20, sibyo? Yego. Alright. Oya. Aba ex, imyaka 18 afite aba ex 20. Wetin be this? None se Bwiza, Yo. ngiye akabazo ngiye mpora nigira mu buzima busanzwe, sibyo? Ah, ukundana n'umukobwa icyumweru kimwe, sibyo? Yego. Agatangira kukubwira ati: "Chérie, wansohokanye ahangaha, nkeneye inzara, nkeneye gukoresha inzara, nkeneye gusuka, nkeneye kujya ahangaha haryoshye," sibyo? Yego. Mu bakobwa bose nagiye mbaza, nagiye mbabaza ati: "Si ibyo byose iyo mbigukoreye byose, ubundi ngewe umpa iki?" Nguha iki? Eh, umpa iki? Ibyo byose iyo umuntu abigukoreye, ubundi wowe umuha iki? Umuha icyo yagusabye nawe. Oya, umuha icyo yagusabye. Njye nakunze kubabaza, arambwira ati ngo mu rukundo. Eh, koko se ni urukundo? Biterwa na caractère umuntu aba afite n'imico umukobwa aba afite, cyangwa se umujama imico afite. Uko umenyeranye n'umuntu niko nyine umwisangamo. So niba rero uba umenyeranye ko ibintu byose mwisanzurana, ibintu byose mukora everyday nyine tu, ntabwo nyine nta kabuza kuko ikintu yagusaba wakimwira. Gusa akenshi nyine tu, icyiza ni uko abakobwa nyine ibyo bintu niyo babisaba abatipe babo, ko noneho bazajya bashyiramo ubwirinzi n'ubushishozi, ko abajama niba babi bro, saa n'isa baraguhinduka. Okay, ngo abajama ni babi bro. Abajama ni babi gute bro? Reka nkubwire, ari nk'ukuntu nk'umujama, sibyo man, akwizeza ikintu wenda ukureka, like ukundana nk'umukobwa, sibyo, umwijeje ibintu, sibyo, wenda murakundana, arambwiye ngo muzabana kandi ubizi ko mutazabana, ahubwo tuzamukorera buri kimwe cyose yumva ashaka kandi uzi ko utazagikora. Mbese nyine tu, ugasanga umukobwa wamubeshya agumye muri ibyo byiringiro byo kuvuga ngo uyu mujama yanyijeje iki kandi azagikora, kandi uzi ko utazagikora. Rero basore, bahungu, namwe muri kunyumva, ibintu byo kubeshya abakobwa bebe birababaza. Ntimukatubeshye, uri kumva, mumushyira n'amarangamutima yacu kandi biragora. Rero ntimukatubeshye, muzabe mutubwiza ukuri. Nta muzi ko ikintu mutagikora, of course ntimwagikora. Rero muzi ko mugikora, mugikore. Ako se Bwiza, uri kuvuga ngo bakinisha amarangamutima yanyu, kandi abakobwa nibo buriya ba mbere bakinisha amarangamutima y'abahungu, sibyo? Yego. Yo bro, turi muri Simba, turi kuri Simba, munsi ya Simba, ukomeje hano hafi gatoya. Eh, reba hepfo, ahantu usohokera uvuye muri Simba wo hepfo, none ukaza utambika imbere, itambika sawa. Uriya muntu araturogoye. So ni ukuvuga ngo, sibyo? Yego. Ngiye Bwiza, sibyo, ubyumva ute niba wowe nagukoreye ibyo byose, nagusukishije, nagukoreye inzara, nkakumenya buri kimwe cyose, ndamutse ngusabye ko turyamana, ubyumva gute? Biratinda kuko ntabwo nabyiyumvisha nyine tu, kuko biragoye kuri njye. Gute se utabyumvisha kandi njyewe naguhaye byose, kandi nawe uri kubyenjoyinga vuba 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 vuba? Mu gihe nanjye nzabigusaba uzabinsabira, mu gihe ntazabigusaba ntabwo wabinsaba. Okay, noneho mu gihe wabinsabye, ngewe uramutse ubinsabye nkakubwira ndashaka ko turyamana, wabyemera? Ntabwo nabyemera. Alright, urumva ko Bwiza rero nyine hari ibintu aba adashaka twumvisha kabisa. Nkomeza mbibutse yuko ahantu biba biri kubera ni kuri Cyangwe and Voice Channel. Mugomba gukora subscribe kugira ngo ewana ibintu bya danger bikomeze bibagereho fresh. Ukora na follow kuri Instagram bro, DJ Costa kabisa. Bwiza, ni izihe mbuga zawe bro? Imbuga zanjye nkoresha IG, ngakoresha TikTok, ngakoresha Facebook. Izo nizo mbuga nkoresha. Bakwita ngo iki kuri izo mbuga zose? Bwiza Sera. Bwiza Sera. Eh. None wadutera agasitori kamwe mbere yuko dusoza se? Nk'agasitori kameze gute? Agasitori nyine gasekeje. Gasekeje si ubu ni akahe we? Ni akahe ngaho basi? Hari Nk'akajyanye umuntu nyongoreye ngo wakoze mu nkono. No wa. Tubwira agasitori nyine tu, Agasitori ku buryo n'umuntu uri kukareba yahita aseka, ku Agasitori buryo nyine yasetsa n'uvuye guta nyina. Sha, agasitori ko bro biragoye kabisa, biragoye kabisa. Gusa ubutaha tuzaza tuyifite. Sha, gerageza. Ngerageza isuri nyine sitori we? Sha, biragoye. Sha, gerageza. Sitori ya mbere. Story ya mbere mbafitiye ngewe ni uko ndi proud ya chéri wanjye kandi ndamukunda cyane, n'ahari abimenye ndamukunda. Iyo niyo story yanjye. Muhamagare, muhamagare live noneho umubwire ko umukunda twumve. Reka tumukorere agaprank, bro, sibyo? Chéri aragukunda? Arankunda. Aragukunda? Cyane. Muhamagare ngiye muvugishe. Okay, nta kibazo. Yo. Ibyo se ni ibiki? Aha ngaha samukunda se? Harya wamubwiye kuri hehe? Mfite. Nta mayinite mfite sha. Guys, ngiye guhita mubwira ukuntu aho ngaho bari mu bitaro, accident imufashe ku buryo turebe ngo nadusanga aha ngaha neza ahantu turi. So guys, mbashimira kabisa, twari n'uwo mutumirwa wacu twari dufite yari Bwiza kabisa. Ciao ciao, wala ciao ciao kabisa.